Created with free version for Kubera iki? non-commercial use. Umubare wose ugabanyije na zeru ungana na infinity cyangwa se infini. Ni ukubera iki? Ibyo bintu nibyo tugiye kureba muri aka kanya. Nzi neza ko hari abantu biga imibare benshi cyangwa se bayize, ariko atajya yita kuri icyo kintu ngo agisobanukirwe, cyane cyane nk'abana bakiga muri tronc commun, akabona abikora gusa ariko atazi ibyo ari byo. Nicyo tugiye kurebera hamwe. Reka turebere hamwe. 10 tugabanyije zeru ni infinity. Kubera iki? Nicyo tugiye turi kwibaza. Kubera iki bingana infinity? Dufashe 10 tugabanya zeru, bituruka hehe? Aho bituruka nibyo tugiye kurebera hamwe muri iyi video. Ni ukuvuga ngo reka turebe isano iri hagati ya operasiyo y'imibare. Ni ukuvuga ngo operasiyo y'imibare cyangwa se opérationnel ni ibi byo guteranya, gukuramo, gukuba, kugabanya. Izo nizo operasiyo imibare ikora. Ni ukuvuga ngo tuvuze ku gatanu gukuba gatanu, 25. Ese kubera iki? Ese bisobanuye iki? Bisobanuye ko dufashe gatanu tukayiteranya inshuro eshanu twabona 25. Ni ukuvuga ngo times cyangwa se gukuba ni uguteranya byisubiramo, ni inshuro ikintu cyiteranya. Urugero, gatanu dukubye gatanu ni 25. Noneho 25 irangana na gatanu duteranyijeho gatanu, duteranyijeho gatanu, duteranyijeho gatanu, duteranyijeho gatanu, duteranyijeho gatanu. Nubikora gutya urahita ubona ko dufite 25, aribyo bingana n'ibi. Noneho birahurira hehe nuko dushobora gupuruva yuko, cyangwa se uko dushobora kwerekana yuko umubare wose wagabanya na zeru ungana na infinity? So 15 tugabanyije gatanu birangana na gatatu. Ni kimwe n'uko wavuga ngo 15 irangana na gatanu dukuyemo gatanu, dukuyemo gatanu. Ni ukuvuga ni inshuro zingahe dushobora gukuramo gatanu? Ni kangahe? Ni inshuro eshatu. Ariyo mpamvu twavuze ko gatatu, 15 ugabanyije 15 ugabanyije gatanu bingana na gatatu. Ni ukuvuga ni inshuro zingahe twakuramo gatanu? Noneho rero sasa, nk'uko hano twavuze ngo ni inshuro zingahe twateranya tukabona 25, hano ni inshuro zingahe twakuramo tukaba dufite 15 tugasigarana ubusa? Hano dukuyemo gatanu, dukuyemo 10, dukuyemo gatanu, dusigaranye iki? Dusigaranye ubusa. Ni ukuvuga operasiyo yacu ikaba Created irarangiye. with free version for non-commercial use. Created with free version for non-commercial Ni use. ukuvuga ngo mbwira noneho sasa, kubera iki dufashe kabiri tukagabanya zeru bingana na infinity? Icyo bivuze ni iki? Impamvu ni iyihe? Twavuze ko iyo dufashe umubare tukawugabanya, baba bari kutubaza ni inshuro zingahe dushobora gukuramo icyo kintu tugasigarana ubusa, cyangwa se niba ari ugukuba, ni inshuro zingahe dushobora guteranya icyo kintu. Rero ni ukuvuga ngo dufashe kabiri tukagabanya zeru birangana na kabiri dukuyemo zeru, tugakuramo zeru, tugakuramo zeru, byagera hehe? Muri infinity. Ni ukuvuga ngo nta kintu na kimwe kiri kuva kuri ya kabiri tuyikuyemo, ntabwo bigira iherezo. Niyo mpamvu buri mubare wose ugabanyije na zeru bingana na infinity. Ni ahangaha bituruka, nta handi. Nizere neza niba wakunze iyi video, kora like, share. Ntugire utarakora subscribe, ntugende utayikoze, kugira ngo ujye ubona video nshyashya yose dukoze. Ubutanzi abasobanurira ni iyihe mpamvu umubare wose uri exposé cyangwa se uri power na zeru uhinduka rimwe. Nibyo tuzakurikizaho. Ciao ciao.